kibazo kirimo nyine nta kibazo kirimo cyumvikana neza ko nange ejo nihagira umusura utazaza n'ibintu byinshi none indugusura so none sura rugasangaje nta wasura kwagenzi bawe nibaza bakagusura nta kibazo nabigira none uraba gusuye ni mugenzi wawe ntaga ari mugenzi wanje ariko nge nawe turatandukanye nange nzasurwa n'umuhungu nyiri wasuye n'umukobwa nange nzasurwa n'umuhungu ariko mukobwa ubwo ugezaho urumva bari bageraho aho gusurwa n'abahungu wowe umva Chris ngo we kugezaho gusurwa n'abakobwa nakubwiye ngo nge nawe turatandukanye ntago ntandukanye nawe ntuzambuze uburenganzira bwanjye tujye twubahana wumvise nange mfite uburenganzira bwo kuzikusetsa ako uyu mukobwa kubera iki mubwira ntanyo nge nakubwiye ngo ninsanga hari umuhungu uri hano wagusuye nge nawe tuzababiri ukore ibintu uri kwigira cyangwa ibyo mubwira niba utabyumva nzavuze ingoma se nzavuze idebe nzakora iki kugira ngo babashe kumva ariko kiri ko numva ushaka kumbangamira kandi ngiye ntakubangamira wagize ngo nabishatse ngiye byananira nabishatse nabasorana n'uriya mukobwa ari wagusuye ese ubundi ma uriya mukobwa ni uwa hehe yitwa nde none se ubundi urambaza iki mu byo mwaganiriye muri kumwe ntabwo yakwibwiye ngiye narakubwiye uriya mukobwa ni umukobwa nkunda ubwo rero ikindi ushaka kumenya sinyiza kandi nawe ndumva nta kintu yaguhisha mwaraganiriye yagiye bekiri uriya niwe wambwiye wakunze mana yisi nijuru urambabaje ndetse ko yambwiye yuko mwiganye ibintu by'inkundo umuzanaho ni ibiki ko ase wowe nakubwiye ngo iki narakubwiye ngo ntukanyinjirire mu buzima ariko none icyongeye uriya turakundana ubwo ushatse kumbaza ibintu byinshi waba ushaka kwinjira mu rukundo rwanjye nawe kandi urukundo ni urwa babiri ntabwo urukundo ari urwa batatu wari sister wanjye nzajya nkubwira ibintu byose by'ibyuma erega n'ejo uzanyereka umutwe umbwire ko ari amaguru ariko nyine uraje rwose simba nkubangamiye mu rukundo rwawe erega nanjye ntabwo mba nkifuriza ikibi cyakubaho gusa nubwo mbona ahari utaba wumva numva ugira ngo numve gute numva wowe ntunyumve cyangwa ngo ushaka unyumve cyangwa urorere ibyo ntibikureba amahirwe masa ariko ubundi ibintu mbwira ni ibiki na papa ntabwo ari amumbuza na mama nta kumantera aratera ariko uwo bashyushye mu bintu wagira ngo warambyaye mubyara icyo bakubyaye barakubyaye ntabwo ukungana nakubyara rwose nakubwiye ngo kuraje nyine ngiye nibyo nayirimo nkubwiye ngiye mfite akazi uyu byanjye ndabyimenye uriya nta mutunga mfite ubushobozi bwo kumutunga gusa wowe urakishakisha uzamutunga se yabyemeye iki none uzabimwemeza ngo mbimwemeza se ko numva mubwira kuko numva mubwira ukagira ngo niwe uzamutanga muzanaho ibintu bidafututse by'inkundo kandi wagufata nk'umuntu mwiganye akuta isi ujya umbabaza mpamagaye bimeze bite ahubwo amakuru yawe urumva ari meza mana ngiye nta kibazo mfite pe numva nanameze neza umeze neza ariko ugiye ntabwo umeze neza usema warwaye ngo narwaye birenze no kurwara inese rero se ngo tukujyane kwa muganga umva nkubwire giho ibyo byihorere uzi ko unshujuguje neza burundu kugera aho ntukirwa mu isoko ku manywa y'ihangu njyewe ma wowe nyine nasiga umuntu ugututse ni ese nakoze iki wakoze iki ko nta muntu nabwiye nabi nta n'umuntu habe na gato ngo natekereje no kuvuga nabi pe byagenzuye umva nkubwire urabona uriya mudamu ngo ni makurata nyina wa Lionel makurata ni wowe ahubwo esiteri kubera gutuma umutwe uraseka uranezerewe ma none se ni ugutuma umutwe biri gutuma uvugishwa ariko uzi ibitutsa ntukiye mu isoko ryose rikanyuzura esiteri mama Lionel se nyine niko jya uzi ko atampaye n'icyubahiro habe na buke ahagaze mu isoko akirengera nk'umwana uhamagara undi amuhamagara mu izina arangije naho mwitabiye umva atumva ubwire umukobwa wawe ntazongere kunyegerera umuhungu habe na rimwe yaranyiciye mu isoko ese nibyo ma reka rerekana nawe y'abantu bakuzerega bariyinza kandi ikindi baba bafite n'imyumvire utamenya bashaka kuyobora abana babo nk'aho ari uduhinja ibyo ngibyo ntibiguhangayikishe rwose nge ndumva nta n'ikintu bivuze ubwo urumva ntacyo bivuze wowe uzi kugira ngo umuntu mukuru nkanjye n'uriya ari mukuru uruziga rutwubakaho mu isoko abantu bumvira ibintu arimo ambwira ngo umukobwa wanjye ngo yirirwa ngo wiruka inyuma y'umuhungu we ngo yirirwa ngo amwishanika numva ibintu byinshi ubwo se
uko nuko unyubahisha cyane ukunsebesha nyine mana njye ngubwiye rega y'abantu bakuze cyangwa bashaje bariyenze bakavuga n'ibintu bitajyanye none se ubwo yakubwiye ngo nirwa niruka inyuma y'umuhungu we mwishanikaho namufashe ku ngufu ni njye se wamuterese ubwo kari we waje nshaka ntereta none umva ibintu ari kuvuga ibyo se ni ibiki bura biriya nibyo nakubwiraga rero by'abantu mutareshye uriya mugore agira kuba yigira ngo numukire ari mu rwego rusimbye rw'abandi nako ngo ni nayo mpamvu uri yatangiye kunyura atangiye kujya dukira mu isoko hega mana ibyo yigira abantu bose rega bunarebye turareshye kuko imbere y'Imana twese turareshye kandi kindi nge numva twebwe dushaka kuzaba icyitegererezo tukagaragaza ko umukire n'umukene babana kandi bakubaka ibintu rero abantu babibwira ntaho bihuriye rwose cyagihogeye ureba mbona ibintu byose urimo utekereza urimo wishuka nishuka gute sema nge uriya muhungu nta kizererega mugirira nta n'ikizere rwose nago yego ubwo nuko uriya mukecuru wiwe yagukanze nyine kubera n'imyumvire yiwe ya kera ariko ibyo ntacyo bivuze pe sha reka nkubwire rwose nkurikije uriya muhungu ngo ni Lionel ukuntu agenda yiho nta gahunda gufite usibyo kugutesha umurongo gusa nase agenda gutema agose uri mvuga ngubaze kire undi mu mpagarikiye kugwagarika ntago ari ikibazo ahubwo ikibazo ni iki ikibazo mfite waretse igihozo ko nese ndareka igihozo igihozo ubu ngubu ndi kumugenda namwe mfite mu ishuri musanga iwabo ugenda mu rugo oya mwana umva ibyo ni kuvuga hano hanze aha ngaha urabizi nawe nakura na bindi hari abana bica amagini banarenze igihozo ariko rwose mbabare ndekere igihozo kuko igihozo tutamwicaniraho kabisa nese wa wagiye ukamujyana hasi kugira nabo ngo bica amagini mugane wawe ngewe urumva ibintu birisa rom nina akabaye nitwa nkabiza bishaka nese gihozo urabizi ko nge mukunda kandi dukunda guhurira muri duwe muri gihe dukunda guhura uri kumwe na gihozo gihozo ngewe ndanaramukunze narabikubwiye sinzi ikintu nakora kugera ngo gihozo nese mva musore ubu gihozo turi kumwe ntabwo muri kumwe ako se ni mugoroba ni mwari muri kumwe ntabwo se umva kiri ubu ngubu uwo gihozo ndamuhetse kuririmba umukobwa atagukunda wajya ushaka abantu muri kuri revi we ntabwo uri kuri revi ya gihozo niyo mpamvu atakwemera gendera uzashaka abandi bakobwa nabo ngabo wumva ngo batwike amagini n'ibiki byose ugende bagutwikira ariko ubwire ko kwigurisha ku muntu utarukunda none isuzu byivangamo rero Lionel ntituzapfa ubusa hano bari mu kazi ari kwica amagini muri iyi minsi wagenda ariko ukareka kwivangira mu rugo rwanjye na gihozo nutabikora buri gihe tuzajya duhura turwara buri gihe tuzajya duhura tumupfe mu gihe utagomba kwikura mu gihozo umushyire hasi ntabwo nzigera ntuza kandi nindatuza nzatanga icyo mfite cyose kugira ngo gihozo ngo ntabwo ari abimbwira ngo ni yo sitepu twa tugeze iyi sitepu ritegereje izajya bikubwira kubwira ko akomeye atari yabikubwira ngo ntabwo icya kabiri asukure wawe niwo musanze icyo cya gatatu kuvuga ngo tuzatura turwara njye ntabwo narwara nawe buriya cyagiye nkubiturushye wabonye nyine ngenda ntabwo ngira ngo nabigusobanuye my friend nakubwiye yuko bwari uburyo kugira ngo ahubwo mugaragaze uburiri we nimba uri umuntu udashobora kwikontorora watunga umugore we ubundi umugore ni umuntu utetesha umugore akamwita akamwereka ko ibintu byose atabyitayeho ariko ubundi wanyereka iwanyu ubundi we ntarwana akabaye mvugana nawe navugana na social se na nyungu cyangwa se kandi muri muri famiye yanyu ubundi wanyundi oya ibyivanga mu by'iwacu ibya papa ibya mama ibyo byo byihorere nge ndi kureba ku ruhande rwanjye icyo ugomba kumenya ni iki ngomba kugera ku ntego nihaye ikindi kandi uri kuvuga ngo gihozo ngo naramu rukundo gihozo ntabwo ari uzabimbwira ni njye igihe cyari kigeze cyo kubimwemboza kuko igihe tumaranye ni njye ubu rero witonde kabisa ibintu bigendeshe gakeya kuko nugumya kubyivangamo cyane uzatuma nanjye ahubwo urukundo mukunda rufata indi ntera ndende rugere nko ku ijana ku ijana ibyo byo kuvuga ngo kumukwa n'ibindi ibyo ngibyo sabwo si byo twari tugiye kujyamo ibyo nge nari ndimo kwanga ubwo rero nushaka kunyivangira mu buzima kwivanga mu rukundo rwanjye n'uwo nkunda sha ntabwo nzigera nkubabarira kabisa nyine ngiye n'umuporopoze tu ako se ubwo ni ngiye hari ikintu kinjya niyoza ubundi ba wumva ukuntu winjiye umuntu nkunda nimba ari wowe wategereje ko azaza cyangwa uko zategereza n'undi rero uriya mukobwa wawe narakubwiye ntabwo ari kuri revo yawe ariko ntacyo mujye mugenda mu telefone natwe dutere amadahari ikibazo
No, no, nibyo ngibyo gamenye nta rugo uri kuvuga ngo terete ushyire mu magambo no gushaka gutera. Iyo se ndabivuze. Eh, ubwo se no Ariko iyo umuntu ari nkuko arasisiza imizi gato. Mhm. Eh, ni cyo ushaka kuri gihoza ntaki. Ariko se yubona usanye muzi bikapo mu byoze ngo ngo masurprise ngamakaga. Akabita ahubwo atoka imbere yabo. Zikikomezanye. Wowe umva ari iki kibazo cyari kirimo. Eh, ni bya bindi wasanga baramuhaye muti ahubwo nta rugo. Wese wa ushaka Aya. Aho yagomye nyirukaho wagishaka kumutuka w'umuntu. Urukundo ni rwingingwa nta nubwo ruhati. Eh, ubwo nimba wizi rero yagomye yirukaho kumuntu. Icyo ndi gukora ni ukumukunda kandi ngamwereka ko mukunda ntakoresheje. Naho akabyiyumva. Ubwo rero byo kuvuga ngo gushaka umuti n'ibi nta byo bigiye ari byo nakora. Ibyo nta muntu w'umufundi ari gushaka. Twebwe urukundo ruriza. Ariko we nimba wumva ufite courage shyirimo agatege. Ariko umukobwa nje yanyemeye urukundo. Bisa makuru. Cyane sawa. Nu Ok, reka ibyo ne kwifightinga reka tubyihorere. Ahubwo reka nkubibareze. Yaneri amwemerera urukundo. Nase kubera cyumba cy'icyo kibazo. Nese ntabwo uzi ntabwo ibuka ibintu duheruka kuganiranye nawe. Ahubwo si ibyo wabikuye. Nese ubugiye gutuma nkopeta na Yaneri kandi uzi ko ngukunda uzi ko twasezeranye ko ngomba kugutegereza ugatuma Yaneri ashobora kuba yakivanga mu byanjye nawe. Urumva ugiye kudutendeka. Ariko rero Chris nawe ukomeza ibintu pe. None se ubundi kuki kuki umva wanyinjira mu buzima cyane ubuse nge ko ntakwinjirira mu buzima ubuse uragira nanye nzagushyiraho bodyguard n'ujya ku kazi ngo baze ngo ndavu bavuganye nande kuki bavuganye na kanaka kuki nge ushaka kunkora ibintu nk'ibyo ubundi nokubera ubabwire giho nge niviriye ku kazi igituma mbikubajije niviriye ku kazi nkubitana no Lionel dukubitanye dusa nkaho tuganiraho gatoya ariko confidence namubonanye ntabwo zisanzwe n'uburyo nayo isanzwe muzi niyo mpamvu ndi kukubaza ese Lionel wamuhaye urukundo uzo amagambo ambwiye antokinga nyiryaho byadanje mwana ngiye birambabaza bintu no kumbabaza kandi nutuma nongera kujya gushwana na Lionel bizaba bibi kurushaho ariko Chris ibintu bibigira intamba yerega byoroshye none se ubundi reka nkubaza akabazo k'amatsiko nyine usanzwe uko yakubwiye wenda ariko biri wabigenze ute uzisanzwe ariko bimeze Ntabwo niteguye kuguha ariko umwe muri twe yabura ntabwo nshobora kuguhomba giho ntabwo nshobora kuguhomba narabiguteguje narabikubwiye noneho sana ku muntu nkuri yango ni Lionel eh sha umva yagenda cyangwa ngire nkagenda ariko ntugatekereza uko ngo none se ubwo urumva wabura sukajya he uziko ntanze gufite ibitekerezo bimeze uko nguko eh umva mwana naragukunze kandi ntabwo niteguye kuguhomba Niyo mpamvu rero ndi kukubwira ngo umwe muri twebwe wamuhura kuko njyewe nakwekoje urukundo kuva kera ntabwo karitsiye yose ziko dukundana nubwo wenda wowe ntazi ukuntu wabigeze yewe buriya unarebye neza uretse ko utareba mu mitima y'abantu na mama wawe cyangwa uriya murumuna wawe ashobora kuba bazi ko dukundana ariko ibyo birananangaza kubona utamu urukundo ariko nta kibyo tubyihorere icyo ndi kuvuga ni icyo njyewe Lionel ndamutse numvise ngo mugiye mu rukundo n'igihe nategerereje mvuga ngo tuzakundana tuzakundana njyewe na Lionel hagati yanjye nawe habumwe ariko hari uziko ikintu cya mbere gifasha umuntu mu buzima ari ukwiyakira nta mpamvu yo kugira ibintu intambara none se reka nguhe urugero ubu mpfuye ngapfa nkava ku isi ntabwo waba wose ubuzima ntibwakomeza muraho neza muraho Tubashimiye kuba mukurikirana filimi zacu nk'abafana bacu cyangwa aba followers bacu. Eh, turahangaha rero tubasaba ubufasha rwose subscribe naho tuzamukira naho dukuru ubushobozi bwo kugira ngo dukomeze gukora izindi filimi turabasaba rwose umuntu utari wakana subscribe. Ahi kandi subscribe kandi warimo yo wayikanze biba bihagije. Ariko nimba utari wayikanda dufashe rwose kandi subscribe natwe turebe ko twazamuka dukomeze kuba ibihangano kandi byiza.
nibyo n'uguri subscribe no dukura ubushobozi bwo kuguma tubagezaho filimi nkuko muzifuza rwose nimudufashe n'ubufasha turi kubasaba ntago turi kubategeka rwose tubasabye tubinginga pe mutubabare muziduhe mujye mukanda na like ndetse na comment mutazibagira.